Abakinnyi ba Rayon Sports bafite umupira, tanze pass Sarpongo rero, Sarpongo shot hariya, igitego hano, igitego cya mbere cya Rayon Sports utsinze neza cyane. Uyu akaba ari Sarpongo Michael, igitego cyiza koko, urabona ko yagiteguye, bamuhaye pass hindukira areba uko ahagaze umunyezamu Munyaneza Jacques ahita agishyiramo. Urabona uburyo Jonathan ariwe Felicita atsinze igitego cyiza, gusa wanareba n'amakosa aba defenseri bakoze, bamuhaye umwanya wo kwitegura, no gushyiramo uriya mupira. Umunyezamu ntiwanamurenganya kuko bamuhaye space yagize kabisa. Sarpongo umusore umaze kugira ibitego 5 mu mikino 8, kuko yakinye imikino 7 mu mukino wa mbere. Reba uburyo bamuhaye space, uburyo afunze umupira, urebe bamuhaye umwanya kabisa uhagije, amuhaye umwanya uhagije. Gura dekoderi ya Azam TV ku mafaranga 50,000 yonyine, tukongera ifatabuguzi ry'amezi 2 kuri buke ya Azam Play. Ushobora kandi kugura abonnement ukoresheje MTN Mobile Money, Airtel Money na Tigo Cash, ndetse no kuba duhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.